Urwanda rufite uturere 30. Akarere kanini muri utu turere 30 ni akahe? Na karere ka Gasabo. Akarere ka Gasabo. Ya nk'ibisanzwe nuko mubizi ikiganiro cyacu ni wakora iki muri wakora iki cya buri munsi tugenda duhura n'abantu bagiye batandukanye dusanze aho umupapa arimo arakorera amatelefoni amateleviziyo buri kimwe n'amaradiyo muri wakora iki salamu umusaza amahoro amahoro turagira ngo wibwire abantu badukurikiye bamenye ngo umusaza uri gukurikirana bino bintu ukora amaradiyo amatelefone ni muntu ki ninde Bizimungu Patrick turi mu kiganiro wakora iki muri wakora iki ya buri munsi tubonye ko Bizimungu witwa Bizimungu igihe kirageze tukumva ngo imeruka izaba imeruka irabaye wisanze ku isi ari wowe usigaye wowe wenyine wakora iki nakora iki nahita nirwanira ese sinaba ndi umwe nsigaye njyenyine naba nsigaye ndi umwe nta wundi muntu turi kumwe nk'uko badukikije nahita nirwanira Wahita ubikurikirana muri wakora iki yacu tugiramo ibibazo bigiye bitandukanye Bizimungu igihugu cya Kenya urakizi ntabwo wigeze wiga ariko ibihugu urabyumva perezida wa Kenya yitwa nde ni Uhuru Kenyatta mu Rwanda uraruzi uti mu Rwanda utuye mu Rwanda Rwanda rugizwe n'imirenge ingahe imirenge eh ni imirenge myinshi myinshi gutyo ibumbiye hamwe gutyo ariko ifite kuyobowe eh imibare umubare ni 1,000,000 2,000 kuri wowe ni imibare ingahe ntabwo mbeze sinigeze ni ariko nzi kuri hamwe gutyo iri hamwe mu turere two mu Rwanda ni uturere 30 akarere kanini ni akahe kanini nta karere ndimo kitwa ngo iki Gasabo niko karere kanini Bizimungu ijambo umwami umwami uraryumva rigizwe n'inyuguti zingahe ijambo umwami eh ase ko ntigeze niga ubu ntugiye kumpemukira ko oya ntabwo ari kugwemukira ijambo umwami bigizwe n'inyuguti zingahe ese ni 1,000,000 ni 3,000 ni 1 ni 2 ni zingahe ni 3 abantu barimo baragukopeza ariko nabo ikiganiro ni wakora iki nabo tubagize icyo twabaza ese mu gihe ibibazo byacu bakoramo iki ya urakoze cyane kandi kuduha umwanya wawe turagira ngo usuze abanyarwanda badukurikiye bereke ko nta n'ikibazo gihari bakazambona se Ondi bumbo. Amahoro amahoro shako. Ya ikiganiro cyari cyakindi cyanyu yari umungu wanyu Kalanga. Ikiganiro cyari wakora iki? Urakoze cyane. Ya ikiganiro cyacu nanone n'umungu wanyu Musi Kalanga ni wakora iki? Bite papa wacu? Ni sawa. Abantu bari kwibaza ngo turi kuganira nande. Amazina yawe. Amazina yange ni mbasha nka yabo. Abudu. Uri umwisilamu? Ndi umwisilamu. Ubyaye n'ubyaye ngo harya ni Hashadi ni Ira ni sibahita sigida. Sigida. Ko na ko katsi bamwiza. Wowe na ko katsi bamwe. Ubundi busilamu buba ku mutima. Ku mutima. Uravuze ngo ubusilamu buba ku mutima. Turi mu kiganiro wakora iki? Mu kiganiro wakora iki? Ni ibibazo tugera tubaza. Wisanze ku isi. Kumva ngo imeruka izaba. Ako iyo meruka yarabaye noneho wisanze ku isi ari wowe nyine usigayeho. Wakora iki? Ikintu nakora ari njye nisanze ari njye nisanze nabasha kubana n'ibiriho n'ibiriho wabasha kwibanira n'ibiriho turibaza ngo igihugu cya Kenya urakiyumva cya Kenya perezida wacyo bamwita ngo iki perezida wa Kenya Kibaki ni Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta no u Rwanda urarwumva Urwanda uri umunyarwanda. Uri umunyarwanda. Urwanda rufite imirenge ingahe? Urwanda? 360. 360? Urwanda rufite uturere 30. Akarere kanini muri utu turere 30 ni akahe?
na karere ka Gasabo akarere ka Gasabo kare ka Gasabo yenda tugana nko ku musozo tuganira bimeze neza ubaye uru ijambo bita umwami uraryimba urarizura nani sobanukiye cyane ijambo umwami n'umunyarwanda rigizwe n'inyuguti zingahe ijambo umwami inyuguti eshanu we ubundi urwanda urwanda umwami ubundi umwami agizwe n'inyuguti eshatu umwami ubwo umwami agizwe n'inyuguti eshatu ya umusa wagirageje kandi kubazo twakubajije wowe uri kureba ugaseka uri kwibaza ngo we bakubajije wakora iki mu byo twakubajije ikiganiro cyakindi wakora iki wagira icyo ubwira abanyarwanda nkuri icyo nabwira abanyarwanda nuko mbese tugomba gushyira hamwe noneho tukuba ubumwe kaba umuntu mbese umuntu umwe nkuko mbese mpagaze ahangaha nkaba ndi umuntu umwe niyo mpamvu tugomba kwibumbira hamwe tukaba umuntu umwe amusa wakoze cyane kurwanira natwe bamwita Abudu niwe twa turi kumwe njyewe yari umungwanyu MC Karanga ikiganiro ni cya kindi ni wakora iki murakoze cyane ya yari umungwanyu MC Karanga twagarutse mu kiganiro cyacu wakora iki salam papa wacu biracamo turabona muri mu kazi tubasanze mu kazi imbaraga mu muziki urahe ko tubona ni ibiryo mwamwarariye kera ibivumbikisho ni ibiki kimbo n'ibijumba n'amateke ibintu bikomeye mbega turi mu kiganiro wakora iki tujya twumva ngo imeruka habayeho imeruka mu kuba kwawe kwimeruka wisanze ku isi ari wowe usigaye ho wenyine wakora iki papa wacu mu buzima bwanjye nubwo ntacyo nakora muri yose usigaye ku isi wenyine nubwo ntacyo nafasha kwikorera nta kintu wabasha kwikorera papa igihugu cya Kenya urakizi igihugu cya Kenya urari nacyumva perezida wa Kenya bamwita ngo iki gerageza uwo waba papa mu Rwanda hari u Rwanda rufite imirenge itandukanye ese u Rwanda rufite imirenge ingahe uri umunyarwanda wajenariza se ni igihumbi ni ijana mirongo itanu ni mu majana u Rwanda rufite uturere mirongo itatu mu turere mirongo itatu u Rwanda rufite akarere kanini ni akahe oya ntago wawe uturere uzi haba harimo akarere wavuga ati aka karere niko kanini Nyarugenge akanini muri utwo muri wowe ni akahe Gasabo niyo nini umusa tugana ku musozo ijambo umuntu cyangwa se ijambo umwami umwami rigizwe n'inyuguti zingahe umwami inyuguti umwami inyuguti eshanu ya murabiyumva kandi bimeze neza ikiganiro yari wakora iki ese we wakora iki ibyananiye umusaza se we wabikora ikiganiro cyakindi ni wakora iki n'umungwanyu MC Karanga.